Reka twongere tubasuhuze aho muherereye hose, igitondo cyiza, amanywa meza, biba ari agahoraho, biba ari akagaruka nka OTC Group, hamwe tuba twagiye tugakomeza gukusanya amakuru aba atandukanye, aba yavuzwe, ibiba byagaragaye cyane cyane mu mpera za weekend nk'izi ngizi, tuba twakomeje gushaka amakuru, kuyasoma, kuyasesengura. Yes, aka kanya rero ho tuba tugarutse twongera cyane kuvuga kuri iyi lockup, kuko mu makuru menshi dufite cyane, ariko iyi nayo aracyari ay'ingenzi cyane yo kugira ngo tuvugeho. Abantu benshi ntabwo twigeze tubisobanukirwa, niyo mpamvu tuba twagiye nyine tugakora bwa bushakashatsi, tukagenda tugahiga amakuru ashobora kuba yadufasha gusobanukirwa icyo kintu. Murabizi ko iyi projet tuyirimo dusa nkaho nta musare muri ubu bwato turi kugendana nawe cyane, usibye kuba amakuru nyine tugerageza kuyashakira muri OTC, tukayahuza, tukayegeranya. Rero natwe nka OTC Group tuba twagerageje gukora ako kazi neza kandi tukagatunganya ko gushakisha amakuru. Now, ubu rero icyo turi kuvuga ku byagaragajwe ni uko byavuzwe cyane yuko izi lockup twakoze ni lockup zishingiye kuri ziriya coin zimwe nyine uba ufite, zimwe 500 zawe mu 5000, zimwe 1000 zawe mu bihumbi wenda 10. Ubwo ni ukuvuga ngo buri wese izo afite, zimwe zitwa umwimerere cyangwa se zizahita ziba transferable akimara gukora KYC, nizo zahawe lockup cyangwa nizo ziri locked. Rero bivugwa ko nyuma yazo ziriya z'ama rewards nibwo nabwo zizagenda ziza, bakagenda nazo baduha uburyo bwo kuzikorera lockup yazo yihariye. Benshi cyane nyine hari igihe twumvaga abantu bari kubitekereza nk'aho zimwe umuntu abona kuri screen, zimwe utekereza ko arizo zawe. Nagiye mbona n'abantu bavuga ngo bari kugurisha konte ngo iriho ngo PI runaka, ariko aha naho haba harimo isomo rikubwira ngo izo zimwe ubara burya si izawe, ntiziraba izawe, kuko coin zaba izawe ba referral team bawe bose bavuye muri KYC. So nibwo uzavuga ngo coin ni izanjye. As long as batarabikora, ntago wowe ukwiye kuba uzita izawe. Ni nayo mpamvu hano izo ngizo bavuze ngo izitari safe. Izitari safe nyine ni za zindi batazi niba uwazimayininze, uburyo wazibonyemo, nyirazo ananakimayininga, cyangwa ushobora no kuba warazibonye n'uwatumye uzibona akaba atakimayininga, na konti akaba yarayijugunye atazanabigarukamo. So kandi izo ngizo zo zikomeza zidisplayinga mu mubare w'izo ufite. Niyo mpamvu rero nyine mu bushishozi bw'aba bagabo ubona ko baba bavuze ngo ibibanza kuba considered ni za coin zawe nyine, ziriya zizwi nk'izawe, izo twagiye tubona as bonus kubera ama reward cyangwa se referral team bacu. Izo ngizo urumva zizagenda ziza nyuma. Ikindi twavuga mu makuru aba agaragara cyane, abantu bakunze kwibaza ku bintu biba bigendanye n'agaciro ka PI. Ikindi abantu bakavuga: ese ko batinze, bari mu biki? Ariko harimo ijambo rivuga ngo "This money is not quick money, is not quick money." Ubundi ugiye gusesengura, abantu benshi ntibanibaza: ese uyu munsi uhise ugubwaho n'500,000 by'idolari, bise biba 300,000 by'idolari, ako kanya muri konti yawe wabyitwaramo gute? Ariko ntekereza ko mu busesenguzi, mu bushishozi bw'aba bagabo, icya mbere batureberera kuruta twebwe uko twireberera, bakanadufasha gutekereza kuruta uko twe twaba dutekereza. Kuko bareba mu mpande zose. Icya mbere, iyi projet bagiye bagaragaza ko ikiri gushaka uburyo izaba ikorana n'ibihugu byinshi n'amareta, ku buryo nta rwikekwe, nta kibazo na kimwe cyaba kiri muri projet yabo. Ikindi, bakubaka système nyine iri décentralisée ariko nanone iri contrôlée. Ari nayo mpamvu iyo usesenguye usanga byibuze baragennye ko iyi digital asset yabo igomba kuzahera byibuze mu gukorana n'amasoko na serivisi, kuko icyo gihe nibyo birinda speculations zo kuvuga ngo umuntu yahise abona ngo amafaranga amamiliyoni runaka. Hoya, bakabanza bakakumenyereza ko ibyo ufite ari serivisi, ari uguhaha, noneho wowe ukajya wivunjira muri cya kintu wahashye. Ibyo urumva bigabanya speculation, kuko ubundi no mu buryo buzima busanzwe, wenda bamenyereye nk'ikoranabuhanga cyangwa se guhaha muri online, hari ibyo bita n'ubundi hari ibihembo bibayo, cyangwa ibyo bita amanota. Hari ukuntu wenda ushoppinga online bakaguha amanota, ayo manota ukayavunja, wajya nko muri hoteli runaka ugakoresha ya manota baguhaye akitwa nka bonus, ugahaha, cyangwa muri resitora runaka. Urumva ibyo byo ntekereza ko nabo ni inzira bashatse kuzabanza kunyuza muri serivisi no mu guhaha, kugira ngo abantu bagende bakira agaciro k'ikintu binyuze muri serivisi, binyuze no mu guhaha. Kuko n'ubundi cya kintu ushobora guhaha, tuvuge umuntu yaguhaye amahirwe yo guhaha imodoka, ntabwo wananirwa kuyivunja mu mafaranga ukeneye. Yaguhaye amahirwe yo kubona televiziyo nziza, yo kubona ibicuruzwa runaka ukeneye kurangura, ukabiranguza, icyo gihe yaba yaguhaye amahirwe yo kubona amafaranga. Ariko speculation yo kwitumva ngo uguye mu ma cash gusa, ntekereza ari byo bintu badashaka kwita bagaragaza cyane. Kandi njyewe nabyumva, ubundi iyo utekereje ko uyu ari umushinga urambye, umushinga ugomba kuzabaho ubuzima bwose, kandi umushinga ushaka kuzakorera mu mucyo nk'uko ubona babigaragaza. Hari ibindi, andi makuru nasomye ahantu bagaragaza ko ubundi Pi rwose mu gaciro igomba kuzagera gashobora kuzagera no hagati ya Bitcoin na Ethereum. Bivuze ko kuba Pi imwe yazabaho n'2000 mu gihe kiriya myaka hafi y'umwaka umwe n'imyaka 3, Pi ikaba iri hagati y'3000 n'5000, birashoboka. Ubwo rero ntago ari ibintu biri quick uhite wumva ngo babyirukanse kandi batabanje kukumenyereza no kuba muri iyo condition yo gukoresha isoko ryabo. Ntekereza ko rero twe turacyasabwa gusa kuzuza ibisabwa, kuba abanyamuryango beza bagendana nabo. Ni nayo mpamvu nka OTC Group twitangira gufasha abantu kumva iyi projet, kugendana nayo, kureba ibyiza biyirimo, kugenda tureba uburyo dusesengura, tukajya tukahanana inama mu buryo bwo kumenya uyu mushinga uko tuwitwaramo, uko tuwubaka. Amakuru rero ni menshi, aba ari akagaruka. Tukaba twasoza tubabwira ngo mugire intangiriro z'icyumweru nziza, kandi Imana niduhana umugisha. Ni byiza kumenya uko twawitwaramo, twubaka igihugu cyacu, twiteza imbere. Kandi ibyiza byose burya bitangwa n'Imana. Dukunze kuvuga ngo umugisha wawe Imana yarawuguhaye nta hantu uzajya. Rero turabifuriza ibyiza byose gusa, Imana ibarinde, natwe iturinde, kandi irinde n'ubuyobozi bwa Pi Network na team management yabo ku nzozi zabo, ku byo bari gufasha isi. Umushinga mwiza nk'uyu nabwo Imana ibane nabo, kugira ngo twese tuzishimire kubona inzozi zacu zisohora turi mu mushinga mwiza nk'uyu. Ciao ciao. Amakuru yo aba ari akagaruka hamwe na OTC Group, turabakunda.